Bakunzi bacu twongeye kubasuhuza. Tubahaye ikaze kuri runo rubuga rwacu, urubuga ntayorwa, urubuga mwigiramo byinshi ku buzima, uburyo ki twabungabunga kandi tugafasha n'abari hafi yacu kugira amagara meza, duhereye ku bana batoya, abakuru, abasheshe akanguhe, abarwayi n'abandi bose bakeneye ubufasha bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi rero naguhitiyemo ingingo y'impanga. Impanga ni abana bakunzwe cyane mu miryango, abantu benshi yaba abagore yaba abagabo bakaba bifuza kubyara impanga kubera impamvu nyinshi zitandukanye. Wakwibaza uti se ubundi impanga ni iki? Mu Kinyarwanda bakunda gukoresha ijambo bita amahasa, uzabyumva bavuga ngo amahasa. Mu rurimi rw'Icyongereza babita twins, naho mu Gifaransa bakavuga regimo cyangwa regimere iyo ari abana b'abakobwa. Ushobora kwibaza uti se ubundi bavuka byagenze gute? Nagukoreye ubushakashatsi, niyo mpamvu ngusaba gukomeza kudukurikira kugira ngo umenye ibitandukanye kuri aba bana b'impanga. Abana b'impanga baba mu moko abiri. Habaho abana b'impanga b'amoko abiri. Aba mbere ni abo uzasanga bakunda kwita les vrais jumeaux mu rurimi rw'Igifaransa, hakaba n'abo bita les faux jumeaux mu rurimi rw'Igifaransa. Les vrais jumeaux bakaba ari abana b'impanga bahuje byinshi bishoboka, bahuza bano bana ibibagize ku kigero cyo hejuru. Mu kugusobanurira rero ibijyanye n'impanga, cyane cyane kuri bano ba vrai jumeaux twavuze, ndagira ngo mpere uburyo ki igi rivamo umwana riremwa. Bisanzwe bizwi yuko kugira ngo umwana avuke hagomba yuko umugabo ahura n'umugore, noneho bagahuza ibitsina hakavuka umwana. Iyo rero umugabo abonanye n'umugore asohora intangangabo nyinshi ibihumbi ntizibarika. Ziragenda zikinjira zigakomeza inzira, ariko imwe yonyine akenshi niyo ibasha kwinjira ikajya igakomeza urugendo hakazavamo umwana. Ariko mu gihe cy'impanga ho, kuri les vrais jumeaux, icyo gihe intangangabo irinjira igakora igi, ariko hakabaho kwigabanya kw'igi. Noneho rero hakaba agace kamwe kajya ku ruhande, hakaba n'akandi gace kajya ku ruhande, hakavamo abana batandukanye. Ushobora kwigabanyamo ibice bibiri bitatu se, icyo gihe ni ba bana bazitwa les vrais jumeaux, kuko baturutse ku igi rimwe ryigabanyijemo ibice bibiri bitatu se bine, noneho kandi buri gace kakavamo kagakura hakavamo umwana. Aba bana bazaba bafite igitsina kimwe, baba ari nk'abakobwa bose cyangwa abahungu bose. Aba bana kandi ikindi kibaranga, barasa cyane, uretse yuko baba banahuje na bya bindi bibagize, za gene ziturutse kuri ya spermatozoide imwe. Uzasanga bano bana barasa cyane, hahandi bigora abandi kubatandukanya. Akenshi ugasanga bafite n'imiterere imwe, imitekerereze, mbega bahuza ibintu byinshi cyane bano bana. Ariko bitabujijwe yuko buri mwana ni umuntu ubwe, afite na ADN. Bavuga yuko ku isi ntawuhuza
n'undi ADN. Buri mwana rero aba ari umuntu wihariye, umuntu ubwe, ariko bose bavukiye rimwe, ni babandi bari vrai jumeaux. Hari n'ikindi gice rero nk'uko nabikubwiye bita les faux jumeaux. Aba ngaba bakabita mu bijyanye n'ubuganga bakunda gukoresha les jumeaux dizygotes. Naho babandi ba mbere les vrais jumeaux babita les jumeaux monozygotes, kuko baba bakuriye mu kantu kameze nk'agafuka kamwe. Naho babandi bo batari vrai jumeaux, ba faux jumeaux, bakunda gukoresha ijambo les jumeaux dizygotes. Aba rero bo bavuka byagenze gute? Bisanzwe bizwi yuko umugore agira igihe cyo kwitegura kwakira buri kwezi. Burya umugore yitegura kwakira intanga ngabo kuva agejeje mu gihe akuze, kwa kundi atangiye kugira imihango. Agira igihe nyine cy'uko aba yiteguye kwakira intanga ngabo. Imana nyine niko yabigennye, ariko iyo atayibonye nyine ni kwa kundi agira igi nyine rirategereza, ryabura intangangabo ugasanga rirapfuye. Niyo mihango nyine. Iyo rero habayeho guhura k'umugabo n'umugore kandi bigasanga yuko yiteguye, akenshi usanga ku ruhande rumwe rw'iburyo aritegura. Hari ukuntu nyine ovaire, murabizi ukuntu ziba zimeze, ni umwanya mwibarukiro w'abagore. Hari ukuntu uba umeze ku buryo haba hari igice cyo ku ruhande cy'ibumoso, hakaba n'ikindi gice cy'iburyo. Umugore rero yitegura ku gice cy'iburyo ukwezi kumwe, ugukurikiyeho akitegura ku kindi gice. Hari n'igihe bihuza, ariko ntabwo bikunze kubaho. Hari igihe bihuza byose bikitegurira icyarimwe, ntabwo bikunze kubaho, ariko bibaho. Noneho rero iyo habayeho imibonano mpuzabitsina idakingiye ku gihe umugore yiteguye kwakira intangangabo, urumva yuko nibwo nyine habaho gusama. Za ntangangabo ziraza zigahura n'intangangore yiteguye, hakavamo umwana. Iyo yiteguye ku mpande zombi kandi wenda hakinjira n'intangangabo ebyiri, icyo gihe buri ruhande rumwe ruvamo umwana n'urundi ruhande rukavamo umwana. Urumva yuko ni abana bavuka ku ntangangabo ebyiri zitandukanye. Aba bana bakunda kubita les jumeaux fraternels, kuko nyine baba ari nk'abavandimwe ariko bakuriye mu nda hamwe. Ndakeka rero ibisobanuro nguhaye bihagije. Ikindi ugomba kumenya ni uko buri gihe haba hari igihe aba barenze, ari abana barenze babiri. Bashobora kuba 3, 4, 5, 6, ndetse mu mateka hari ababonetse 8, abana 9, abana 12. Umuntu yagiye abyumva, akenshi bakaba ari ba bana banditswe mu gitabo cy'amateka, igitabo cy'ibikorwa bidasanzwe cyangwa ibyahize abandi bita Guinness de record. Hari nk'umudamu w'umunyamerika wabyaye abana 8, kandi abo bana bose akaba barabaye bazima bagakura. Mu ngero z'impanga kandi twavuga nk'ababyaye abana 9, ni famiye y'abantu bitwa ba Sise. Yaravuzwe cyane, ni abo muri Mali, ariko bababyariye muri Maroc, muri hopitali yitwa Casablanca. Ahangaha iyi famiye yabyaye abana
9 bagizwe n'abahungu 4 ndetse n'abakobwa 5 barakurikiranwe rero kwa muganga kugeza igihe babyaye, nubwo bavutse igihe kitageze, bavukiye ibyumweru 30 ugereranyije n'igihe abandi bana bavukira, bavutse rwose hakiri kare, ariko bakomeje gukurikiranwa kugeza igihe batahiye mu ngo zabo. Abakurikira kuri interineti bashobora gukora ubwo bushakashatsi bakabona amafoto yabo n'andi makuru kuri ino famiye. Bababyaye ni mu mwaka ushize ku ya 5 z'ukwezi kwa 5 muri 2021. Uwo mugore wababyaye yari afite imyaka 25, avuka ahantu bita Tombukutu. No mu Rwanda rero dukunda kumva kaza abantu babyaye impanga, hari abo tuzi mu miryango yacu, mu baturanyi bacu bakunda kuvugwa. Ariko noneho reka tukubwire nk'urugero nk'ibyabaye muri uno mwaka, nk'uko twagiye tubyumva mu bitangazamakuru bitandukanye. Muri uno mwaka mu kwezi kwa 7 ku itariki ya 17 hari famiye ya Maniragena Clementine ndetse na Ntegerejimana Pierre. Abangaba nabo babyaye abana 4, nubwo umwe yaje kwitaba Imana, ariko ni abana bavutse ku buryo bw'impanga. Abana 4 rero ntabwo ari ibintu bikunze kubaho mu Rwanda, kandi ni uburyo busanzwe abo bana basamwe. Uyu muryango ukaba wari usanzwe ufite abana 4, hakaba hiyongereho rero abandi 3 icyarimwe, kuko undi we yitabye Imana. Urumva yuko ni umuryango wahise ukura ako kanya, ndetse akaba ari umuryango ukomeje gusaba ubufasha, kuko usanzwe n'ubundi wari umuryango utifashije. Uyu muryango ukaba warabyaye bo abakobwa 2 ndetse n'abahungu 2. Ibyo rero bikaba byarabereye mu karere ka Rubavu mu bitaro bya Gisenyi. Noneho ushobora kwibaza uti se ubundi iyi muntu yakongera amahirwe? Hari icyakorwa kugira ngo umuntu yongere amahirwe yo kubyara impanga? Hari ibindi bibazo umuntu ashobora kubaza, ese buri muntu wese yabyara impanga? Ese nanjye birashoboka yuko nshobora kubyara impanga? Ibyo ni ibibazo abantu benshi bibaza, imiryango myinshi ishobora kwibaza kubera impamvu zitandukanye. Mu mpamvu rero zituma abantu bashobora kwifuza kubyara impanga, ni uko kino gihe umugore nawe yahagurutse, asigaye ajya mu ishuri, asigaye ajya mu kazi, noneho cyangwa se ugasanga afite ibikorwa bitandukanye mu bucuruzi, abagore bajya mu butegetsi. Ni ibintu bitahozeho kuva kera. Urumva rero niba ahora abyara buri mwaka cyangwa se buri myaka ingahe, biba ngombwa yuko ahagarika akazi mu gihe runaka. Ariko rero urumva niba abashije kubyara impanga kandi yarifuzaga kubyara urugero abana runaka, umubare runaka, bituma abasha gusubira mu kazi ke adatakaje igihe kinini. Nubwo igihe cyo kubyara cya maternité nacyo atari igihe umuntu aba atakaje, ariko mu mitekerereze ya benshi harimo yuko aba ashaka gusubira mu bikorwa bye bya buri munsi, umwana amaze kumuherekeza, umwana amaze kugera ku rwego runaka. Hari rero n'indi mpamvu ituma abantu bashobora kwifuza kubyara impanga, wenda nk'igihe bagize ibibazo mu kubona urubyaro, noneho rero bakifuza yuko igihe babyaye byaba ngombwa nyine babyaye abana barenze umwe,
bakaba bagera ku mubare w'abana bashaka ku buryo bwihuse, noneho rero badakererewe. Hari n'indi mpamvu rero, tuvuge wenda nk'umuntu washatse yuko agira abana ariko akaba afite igihe mu myaka ikuze. Icyo gihe bituma yifuza kubyara impanga kugira ngo nyine ageze ku mubare w'abana ashaka, kandi wenda mbere y'uko agera mu gihe cyo gucura. Impamvu rero ni nyinshi. Uretse n'ibyo kandi, abana b'impanga byonyine kubareba biba bishimishije. Abantu benshi bakunda impanga, ndakeka no mu badukurikiye harimo benshi bakunda impanga. Ibyo dukunda kubibona iyo habaye abana, ibiganiro se bivuga ku mpanga, usanga abantu benshi bafite ubwuzu, bashaka kumva, bashaka nabo kuba bakifuza kuba babyara impanga. Ndakeka no mu badukurikiye ariyo mpamvu, kuko ni icyifuzo cya benshi. Dore ko hari n'ababyeyi benshi baba bambitse abana babo b'impanga ibisa, cyangwa se kwa kundi nyine baba bahuje byinshi, ugasanga barakora ibintu bimeze kimwe, imyitwarire imwe, imvugo imwe, ugasanga ni ibintu bishimishije. Kurikira rero, ukomeze kudukurikira, ndakugezaho amwe mu mabanga ushobora kwifashisha kugira ngo ugere ku cyifuzo cyawe cyo kuba wagira impanga. Gusa njyewe nkubwize ukuri, ntabwo nabyaye impanga, ariko ni ibivugwa n'abantu barimo n'abaganga cyangwa se ababashije kubyara impanga, ariko nkanagusomera no mu bitabo byinshi bitandukanye bivuga kuri bino bintu. Icya mbere rero kizatuma ubyara impanga ni uko wowe ubwawe wifitemo za jene, bitewe n'aho uturuka, bitewe n'amaraso yawe, noneho ugasanga ufitemo ubushobozi bwo kubyara impanga, kubera nyine uko uteye, kubera genetike yawe, kubera aho uvuka. Ni ibyo rero bijyanye na heredite. Uzasanga nk'abantu benshi iyo havutse impanga ku ruhande rwa mama, siritu ku ruhande rw'umubyeyi w'umugore, iyo havutse impanga mu bana be aba afite amahirwe yo kubyara impanga. Niyo mpamvu uzasanga hari nk'imiryango ifite impanga, ariko ugasanga wenda kwa se wabo, kwa nyina wabo se, ugasanga hagiye haba impanga. Cyangwa se umuntu azakubwira ati njyewe nabyaye impanga, ariko na mukuru wanjye yabyaye impanga. Urumva nyine ni ibintu bishobora kuva mu maraso, heredite, genetike y'umuntu. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ubundi buryo rero ni ubundi buryo bubaho, umuntu ashobora kugira kubyara impanga, ariko nawe yabishakishije cyangwa yabigizemo uruhare. Icya mbere ashobora gukoresha cyizewe, kijyanye n'iterambere ry'iki gihe, iterambere mu bijyanye n'ubuganga n'ubuvuzi, ni ugukoresha fecondation in vitro. Ubu buryo bukorerwa nyine kwa muganga, ni kwa kundi bahuza intangangabo n'intangangore, bakabihuriza nyine umugore bafite ukuntu bazifata bakazihuza, bakazitera mu mugore, nyine ugasanga havuyemo abana b'impanga. Icyo gihe akenshi bikorwa ku bagore bagize ibibazo ku miryango yagize ibibazo mu kubyara, noneho mu kubafasha bagakoresha fecondation in vitro cyangwa FIV, uzabyumva. Noneho rero akenshi rero bashyiramo batera intanga zirenze imwe kugira ngo bahe amahirwe hazavemo umubare runaka ushobora gutanga umusaruro. Ni nayo mpamvu usanga ko iki gihe hari imiryango myinshi ifite abana b'impanga,
hari n'ababihitamo mu bihugu biteye imbere kubera za mpamvu zitandukanye. Abantu bafite, uzasanga nk'abasitari benshi bafite abana b'impanga, kuko nyine baba bafite amakontara bagomba kubahiriza, baba bagomba gukora ibitaramo, baba bafite iki. Hari n'abahitamo kudatwita kugira ngo batangize umubiri wabo, ahubwo bagakoresha abababyarira, noneho bagakoresha fecondation in vitro, hahandi bafata intanga zabo bakazitera mu wundi muntu. Ni ibintu bisigaye byarateye imbere, noneho rero bagahitamo kwibyara impanga. Hari amazina menshi y'abasitari bafite abana b'impanga. Ntabwo rero byikora gutya, ahubwo akenshi biba ari amahitamo yabo. Noneho rero bakibyara impanga bakazirera icyarimwe, nubwo baba bafite n'amafaranga, ariko kwa gukunda nyine abana b'impanga bakunzwe bakaba ari byo bihitiramo, dore ko baba bafite n'amafaranga yo kwishyura. Ariko hari n'ababikora kubera ko bafite ibibazo nyine bijyanye n'urubyaro, bijyanye n'ubushobozi bwo kubyara. Uretse n'ibyo rero byo kwa muganga bya fecondation in vitro, ni uburyo bwizewe rwose byo kubyara impanga ubu ngubu bwo on ne discute pas, akenshi bivamo abana b'impanga. Hari rero n'imiti imwe n'imwe itangwa na muganga. Ni imiti, hari imiti isanzwe basanzwe baha abagore batwite kugira ngo abana babo batazagira ikibazo mu nda, bazavuke neza. Benshi barayifata kugira ngo inda zabo zavanse neza. Hari nka vitamine B9, hari acide folique, hari folio, hari chlomide. Iyo ni imiti isanzwe ifasha abagore mu bijyanye n'imyororokere. Hari n'undi witwa metformide. Iyi miti yandikwa na muganga kubera impamvu hari ibizamini nyine bagukoreye, cyane cyane iyi ngiyi ya chlomide na metformide, yo akenshi ihabwa abantu kubera bafite ibibazo by'imyororokere. Hari n'amasuzuma babakoreye. Ntabwo ari ya miti ugenda ukagura muri farumasi nta ordonnance ntaki. Ariko iyi ngiyi ya vitamine B9 na folio na acide folique yo ni imiti isanzwe, ariko byagaragaye yuko hari abagore bayifashe babyaye abana b'impanga, nayo ishyirwa mu rutonde rw'ibintu bishobora kongerera amahirwe umugore kubyara impanga. Ikindi rero ni uko basanze abagore bakuze nabo baba bafite amahirwe yo kubyara impanga. Hejuru y'imyaka 35 umugore iyo asamye aba afite amahirwe yo kubyara impanga, kubera yuko aba ageze nyine mu gihe cyo gukura, noneho umubiri we ugakoresha imbaraga, imisemburo nayo itagikora nk'uko umuntu mutoya ikora. Ugasanga hari imihindagurikire mu mubiri, noneho rero ugasanga ahubwo bitanze umusaruro wo kubyara impanga ku kigero cyo hejuru, aho kugira ngo bibe umwana umwe, kuko mw'icyo gihe hakunze kubaho nyine polyovulation. Ni bya bindi nakubwiye nyine, umugore yitegura ku mpande zombi, ugasanga intangangore zombi ziriteguye kwakira intangangabo kubera ikigero y'imyaka umugore agezemo. Hasanzwe kandi abagore basamye mu gihe bonsa, nabyo byongera amahirwe yo kubyara impanga.
ikindi navuga ni ikijyanye n'abadamu babyaye abana benshi. Abagore babyaye impanga, uzasanga nko mu miryango ifite abana benshi hari igihe hazamo impanga barindwi, uzasanga mu miryango myinshi ifite abana benshi ni iki ngiki rero kiba cyabiteye. Umugore aba yabyaye kenshi, hari imihindagurikire nyine y'imikorere y'umubiri we, ugasanga abyaye impanga. Umugore nanone wafashe biriya binini cyangwa se n'indi miti yo kuringaniza urubyaro, ibinini bamira, iriya nabyo byongera amahirwe, navuga ngo byongera amahirwe, nyuma yawo wenda akabihagarika, nabyo basanze harimo abana benshi bavuka ku badamu bafashe bino binini mu gihe runaka. Abagore nanone banini ugereranyije n'abafite amagara matoya, nabo bafite amahirwe yo kubyara impanga. Ibi nabyo byavuzwe n'abantu benshi bagiye babishyira mu majwi ko ubunini bw'umugore nabwo buza mu bintu byongera amahirwe yo kuba yabyara impanga. Uruhu rero, ibara ry'uruhu naryo cyangwa se ubwoko bw'abantu nabyo biri mu bintu abantu bagenderaho bavuga yuko bishobora nabyo kuba bifite isano n'impanga. Basanga abantu bo muri Afurika bafite amahirwe menshi yo kubyara impanga kurusha ab'i Burayi. Mu bihugu nanone nka Aziya nabyo hari ibihugu usanga bifite umubare munini w'impanga. Noneho rero reka tuvuge ku kintu kijyanye n'imirire. Imirire y'abantu ya buri munsi nayo ishobora gutuma umuntu yongera amahirwe. Nakubwiye yuko ibijyanye n'imirire ni ibintu byubaka umuntu, bigatuma hari imikorere y'umubiri we runaka. Imirire ni ikintu nacyo cyiza mu bintu byongera amahirwe mu kubyara impanga. Ariko rero ntabwo ari imirire iyo ari yo yose. Ngiye kukubwira ibintu uzibandaho niba ushaka kubyara impanga. Ibi ngibi akenshi usanga byifitemo za benefu ndetse na acide folique. Ibyo rero ni ibihe? Hari uriya mutima w'inanasi. Akenshi urabizi, duhata inanasi, twamara kuyihata tugakuraho bijya bishishwa tukabita, tugafata wa mutima nyine akaba ari we turya, cya kakandi ko hagati gakomeye tukagata. Ariko kariya kantu burya nako kagira vitamine nyinshi cyane. Rero basanze nako gafasha abadamu mu bijyanye no kororoka, noneho kakabaha n'amahirwe mu bijyanye no kubyara impanga. Hari kandi na za voka, ibikoro, ibijumba, amateke. Abantu bakunda kurya biriya biryo usanga bongera amahirwe yo kubyara impanga. Nko mu gihugu cya za Nigeria, aho bakunda kurya ibikoro, n'ibindi bihugu nyine bikunda kurya ibikoro, harimo abana benshi b'impanga. Hari kandi n'ibindi biryo nyine bifitemo acide folique, harimo nka brocoli, za epinari, avoka. Ibyo biryo bishobora gufasha umudamu kugira ubushobozi bwo kubyara, byo gusama impanga. Ikindi nanone gishyirwa mu majwi ni ahantu hari urumuri. Kuba ahantu hari urumuri, izuba. Niyo mpamvu nyine usanga muri Afurika bavuga bati havuka impanga, kubera ko buri gihe haba hari izuba, hari urumuri. Ibyo ngibyo bigafasha umuntu muri urwo rugendo.
Mu bindi rero ni ibiribwa bituruka ku mata, nabyo bifasha umuntu cyane cyane nk'amata, kunywa amata ubwayo, kurya za foromaje, yawurute, biriya byose bikorwa mu mata nabyo ni byiza ku muntu wifuza kugera ku mpanga. Ikindi nakubwira ni hari imizi y'igiti bita amaka, sinzi aho uherereye mu bihugu byinshi bibaho, dore ko abanyarwanda kuri iki gihe cyangwa wumva ururimi rw'ikinyarwanda bari hirya no hino, ariko umuzi bita amaka, racine de maka, nawo ni ikintu bavuze yuko abakifashe bashobora kugera ku mpanga kandi ku mahirwe yo hejuru. Ndakeka rero muri rusange ari ibyo ngibyo. Wenda ikindi navuga ni ikijyanye n'imyemerere, abantu bemera Imana, abantu bemera bavuga yuko ishobora byose, Imana itanga byose kandi igatanga uyisabye. Ni abantu bashobora nanone gusenga, abantu b'imyemerere bagasengera kugira impanga. Hari abavuga yuko bashobora gusenga ibyo byose bakabikora, ariko bagaherekezwa n'isengesho, noneho bakabigeraho. Burya iyo wemera ikintu hari igihe birangira ukigezeho. Ndakeka rero ngufashije muri urwo rugendo, kandi ubonye ibisobanuro bihagije ku bana b'impanga. Hari ikindi kibazo cyangwa se ubundi buhamya bijyanye n'impanga, nabwo ushobora kubisangiza abandi bikabafasha, kuko ni ikintu gishakwa n'abantu benshi muri iki gihe. Murakoze rero, mugire amahoro. Tuzakomeza kubana namwe mu biganiro byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima, uburyo ki wabungabunga, cyangwa se n'ibijyanye n'abana batoya, aribyo twagarutseho uyu munsi mu bijyanye n'impanga. Ngewe rero nitwa Céline Uwera, nkaba ngushimiye, kandi niba wabikunze nkaba ngusabye gusubscribinga ndetse ugakora like, share, noneho ugakomeza kudukurikira mu bindi biganiro tuzagenda dukora. Ntabwo uzicuza. Murakoze rero, mugire amahoro.